Stromae, papa we yavinwe na mama wanje. Uvuga ni mubyara wanje. Hano ni kwa grandpere. Uvuga ni papa ubyara mama. Aha akaba yitwaga Samagera. No ziriya ndirimbo ze rero buriya njyewe yazaga mu rugo twaba turi mu rugo turimo gusabana n'ibiki ati mureke maririmbire ziriya ndirimbo zose inyinshi yaririmba ubu ngubu twebwe twari tumaze kuzimenyera okay nitwa Ange Richard Magorane hano ni kwa grandpere uvuga ni papa ubyara mama akaba yitwaga Samagera hanyuma hano turi bahita mu nzove so hano yaratuye kuva mbere y'intambara ngiye ku bwanjye navutse hano ariho batuye navutse muri 82 hanyuma twitwa dutuye hano hepfo ariko ubwo ntabwo nibuka neza igihe bahimukiye cyangwa bahaturiye ariko nzi ko ni kuva mbere ya 80 n'ibindi inzu twashatse kwirekera uko yari imeze twasanye utuntu duke kuko bari baribye amadirishya n'ibindi byose hanyuma ubu ngubu habamo umuwonkere abana n'umwana ni ukuhaba gusa kugira ngo hatagira uwahavogera cyangwa iki ariko ntabwo twavuga ngo twashatse kuyivugurura cyangwa kugira ngo tuyigire nshyashya n'ibiki twashatse kugumana nka souvenir so Stromae muzi kuva kera turi abana donc urebye muri iyo myaka twabaga inaha yaje inaha nk'inshuro ebyiri cyangwa eshatu ariko ugereranyije kamwe kuri icyo gihe umuntu ushobora kuza mu Rwanda inshuro eshatu zari nyinshi urebye donc mu buto bwacu ngiye muzi byibuze nk'inshuro eshatu nibwo namubonye ariko mu myaka 99 nibwo nanjye nagiye mu Bubiligi noneho ngiye mu Bubiligi mbona occasion yo kongera kubonana nawe icyo gihe nyine twarabonanaga nk'ababyara hanyuma ikintu nibuka cyane iyo twakinaga iyo twakinaga nk'imikino iyo ariyo yose we yaravugaga ati mwebwe nimuba abanyamakuru njyewe mumbaza ibibazo urumva mu mutwe yari yiteguye azi neza ku bintu bye kandi rebye natwe nkangira ubu ngubu byo nkora bimubwira ubunyamakuru urumva ni nkaho twese twateguraga future yacu kandi tutabizi ariko nyine icyo nibuka cyane nakubwira nuko we yaravuga ati mumbaza ibibazo tukamubaza ibibazo akiyantrena n'ibiki ku buryo niyo twakinaga nyine twabaga turirimba dukora ibintu nk'ibyo ntabwo twese twavuyemo abaririmbyi nkawe ariko muri make ntibyo namwiciraho mu bintu by'imikino cyangwa ibintu nk'ibyo bisanzwe muri famiye yacu turi abantu b'abahanzi niko nabyita dufite abantu benshi b'abahanzi dukunda n'ibintu byo kuganira gusetsa n'ibiki so ntabwo wavuga ngo ni umwana uri timide cyangwa iki ari umwana nyine uganira tugakora de bêtises nk'ubu ngubu sinzi nimba mubo bita umwarifani mumuzi umwarifani uririmba uriya ni tante wanjye nawe araririmba urumva ni ibintu biri muri famiye dufite abantu benshi bari mu bintu by'icyusa nawe araririmba muramuzi urumva ni ibintu bya famiye ntabwo ari ibintu yose yarashushanyaga ariko we yashushanyaga nabyita uburyo buri professionnel kuko yari umuarchitecte nari umuarchitecte ushushanya donc amazu ibiki byose donc urumva muri famiye yacu ibintu by'ubuhanzi ntabwo kwakunda muri famiye haza umuntu uririmba cyangwa iki bakamubwira ngo bireke cyangwa iki twebwe ntabwo ari ni ikintu babona nyine nka opportunity cyangwa nk'amahirwe runaka yo kuba hari icyo wageraho urumva turi mu Bubiligi donc iyo periode yo kuba abana tubyina n'ibiki yararangiye ariko wakomeza kuzajya aririmba noneho ziriya ndirimbo ze rero buriya njyewe yazaga mu rugo twaba turi mu rugo twatangiye gukura twaba turimo gusabana n'ibiki ati mureke mbaririmbire ziriya ndirimbo zose inyinshi yaririmba ubu ngubu twebwe twari tumaze kuzimenyera yaraziririmbaga akaziturimbira akazi donc ni nk'aho ntavuga gutera yazigeragezaga turi hamwe kugira ngo turebe akaziririmba akagira gute ariko nibyo koko iya mbere tuyumva byaradutunguye twese iya mbere tuyumva kuri radio no kuri televiziyo byaradutunguye cyane rwose biranadushimisha ntabwo twiyumvishaga ko ashobora guhita agera hariya cyane cyane ko ibintu aririmba ntabwo ari ibintu wavuga ngo biri seriye cyane avuga ibintu by'ukuri ariko akabivuga asa n'uganira donc twabivugaga tuseka twumva ko ari ibintu bisanzwe ariko byageze aho bivamo ikintu cyiza kamena ubona natumagiye ariko njye ntabwo byantunguye apana kuvuga ngo nari nizeye ko azi kuririmba n'ibiki ariko nari mbizi ko ari cyo kintu akunda nari mbizi ko ari byo binashaka wenda icyantunguye ni uko byihuse
ariko nabibonaga ko byanze bikunze hari kintu azageraho hari kintu azakora cyane cyane mu bintu bijyanye n'umuziki ikintu nibuka cyane hano kuva kera turi abana na hantu hahoraga ibintu by'ibirori bahoraga batarama hahoraga hari abantu baje kubyina hahoraga hari abankire benshi n'abatante benshi ni ukuvuga ngo twabagaho turi abantu benshi kabisa twe twari dutuye hepfo hano gatoya ariko twahoraga hano turi abana tukaza gukina ikintu nibuka nacyo ni uko grand père yari afite inka nyinshi yari afite na biogaz ubu ngubu hano harakaga amatara yaka kwizimyeri bakoresha gaz urumva kamwe umuntu afite biogaz muri iyo myaka byari ibintu bifite agaciro so nicyo navuga nibuka nibyo bintu navuga byamaritse aha ngaha mubona ubu ngubu hari hari indi nzu nini ariko nyine ubwo barayisenye nubwo ubibona iyi nzu rero aha ngaha mubona ni kwa grand père nibwo nababwiraga donc ni papa wabyaye Rutare Pierre papa we yavuye hano kera yavuye hano agiye kwiga ni nabwo yahuye na mama wa Stromae mu Bubiligi yari yaragiye kwiga architecture noneho arangije kuyiga araza akora mu Rwanda nawe wari warakoze igishushanyo cyo kuri rompuwe mu mujyi hagati ariko ubu nabonye cyarahindutse gusa niwe wari warakoze nyine icyo gishushanyo we intambara yabaye yaravuye hano n'ubundi yari umugabo ukuze wibana yari afite famiye bamwiciye hariya mu Kiyovu hafi ya aho bita Sopetrade kandi ntabwo bamwiciye mu rugo baraje baramutwara ntabwo rero tuzi exactement nk'uko abantu benshi bagiye nka papa we ntabwo tuzi von grand père bavuga papa donc papa Stromae ntabwo tuzi aho bamushyinguye n'iki donc nawe en fait baraje bamufata iwe mu rugo baramujyana donc urumva ntabwo tuzi inyuma uko byagenze cyangwa ngo tumenye aho yaba ari ntabwo sinavuga ko nizingana nawe ku byerekeye na papa we kuko twebwe urumva nagiye ndi umwana tuganira ibintu by'imiziki ibiki nk'uko papa wanjye yapfuye muri jenoside ntabwo yigeze ambaza ibya papa wanjye ngo tujye muri iyo disije n'ibiki byose rero ikintu cya papa we ntabwo navuga wenda twajya tubiganira nkamubwira ukuntu yazaga yabona wirukanka cyane ntaguhebombo kimwe n'abandi akayiguha nyuma yari umuntu ukunda nabyita gukina cyangwa ukunda gucokoza ariko gucokoza muri sansi nziza donc ibike twaganiriye kuri papa we byari ibintu bikeya byihuse gutya nyine kuko sujijemo ariko ntabwo twigeze twicara ngo tuganire mubwire ibiki papa wawe ikindi ni uko papa we narimuzi ariko narimuzi ndi umwana ntabwo ndi umuntu wavuga ngo ngiye kumbwira ngo papa wawe wenda nari nzi kabisa ya mashusho uba wibuka uri umwana nawe ufite imyaka 6-7 ntabwo uba uzi ibintu 100% ariko ni utuntu nk'utwo ngutwo umuntu aba yibuka ni natwo twaganiriye njye nawe hanyuma ntekereza ko azagira igihe kuko amaze no kubyara n'iki nawe akabashaka noneho kumenya umuryango sinatekereza ndabizi neza ko abishaka ariko igihe nikigera ubwo azaza nyine marohozimo ikibabaje nuko tutazi aho papa we bamushyinguye donc ntabwo bizatworohera kugira ngo tuvuge ngo araha cyangwa iki ariko tuzamusobanurira uko bimeze hanyuma tuzamusobanurira kurusha uko twamusobanurira imbere uko bimeze hanyuma turebe ibindi icyo nakubwira ni uko yifuza kuza mu Rwanda kandi yifuza kuhaza kugira ngo ahamenye urumva n'igihe yahazaga kera yaje ari umwana ntabwo yagize kumenya icyo gihugu ngo amenye icyo ari cyo n'ibiki byose ariko icyo nakubwira nanaza ntabwo ari ibintu bizaba ku mateleviziyo ngo bigire gute ushobora kubona aje ukumva wenda ngo yaraje byararangiye kuko ni umuntu ukunda nubwo ari umuntu uri mu rumuri ntabwo ari umuntu ukunda kwigaragaza cyane wenda yakwigaragaza bikenewe cyangwa iki ariko ni umuntu ukunda gukora ibintu bye bucece niko nabyita ariko buriya umurebye muri rusange ntabwo ari mu Rwanda gusa ni umuntu udakunda itangazamakuru muri rusange ni ukuvuga ngo no hanze kugira ngo bamubone biragora rero ntabwo navuga ngo ni uko yanze kubona n'itangazamakuru ryo mu Rwanda gusa we niyo strategi ye cyangwa se nibwo buryo akoresha kugira ngo asohoke igihe abishakiye yerekana ibintu ashatse donc muri make icyo nshaka kuvuga ni uko ntabwo yanze kuvuga n'itangazamakuru ry'u Rwanda gusa ibitangazamakuru byose asa n'ubigendera kure ahubwo noneho agasohora ibintu mu gihe cya ngombwa mu gihe yabishakiye Please make some noise for Cassius, for Ange, for Maurice, Tante Marie-Jeanne.
Tante Virginie. Mouti. Of course, birumvikana ko abantu bo mu muryango twabyishimiye cyane nko kubona umwana wa famiye aje akaza noneho anaririmba yaradushimishije cyane ariko sinavuga ngo icyo gihe yarajeje gusura famiye yarajeje mu kazi nkuko yagiye mu bindi bihugu byose nubwo twagize imana tukabona umwanya wo kubonana nawe tugasangira ariko yarajeje mu kazi kandi twese byaduhaye ishema na mbere yuko aza iyo twabonaga umuziki we iyo twabonaga binakora byaradushimishaga kubona umwana w'umunyarwanda nabyo birashimisha buriya